Giraga, urukundo rwawe ni urubanura, n'ukuri rugera ku mpera z'isi. Mora nibaza n'ukuri cyo waciye, natekereza nkabona nacyo nagiraga, urukundo rwawe ni urubanura, n'ukuri rugera ku mpera z'isi. Wasanze nigaragura misayo idaha umuramo n'inshuti yawe. Wasanze nigaragura misayo idaha umuramo n'inshuti yawe. Nishimwe ryanje n'ukuri ndashima nyo, uwo mwami wankunze ntabikwiriye. Ukura kure ugashyira bugufi, nanjye urarebye ngo nsange anzi. Nishimwe ryanje n'ukuri ndashima nyo, uwo mwami wankunze ntabikwiriye. Wasanze nigara misayo idaha umuramo n'inshuti yawe. Wasanze nigaragura misayo idaha umuramo n'inshuti yawe. Satani yambohesheje, umbohesha umurunga w'urukundo rwawe. Nishimwe ryanje n'ukuri ndashima nyo, uwo mwami wambohoye ntabikwiriye. Wambohoye ingoyi Satani yambohesheje, umbohesha umurunga w'urukundo rwawe. Nishimwe ryanje n'ukuri ndashima nyo, uwo mwami wambohoye ntabikwiriye. Wasanze nigaragura misayo idaha umuramo n'inshuti yawe. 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 Urukundo rwawe ni urubanura, n'ukuri rugera ku mpera z'isi. Mora nibaza n'ukuri
nishiye natekereza nkabona nacyo nagiraga urukundo rwawe nirurobanura nukuri rugera ku mpera z'iyisi wasanze nigaragura mu isayo y'ijaha umuramo w'incuti yawe wasanze nigaragura mu isayo y'ijaha ukura kure ugashira bugufi nanjura rebye ngo nsange anzi nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wankunze ntabikwiriye ukura kure ugashyira bugufi nanjura rebye ngo nsange anzi nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wankunze ntabikwiriye wasanze nigara Sayo idaha umuramo w'incuti yawe wasanze nigaragura misayo idaha umuramo w'incuti yawe Satani yambohesheje umbohesha umurunga w'urukundo rwawe nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wamohoye ntabikwiriye wamohoye ingoyi Satani yambohesheje umbohesha umurunga w'urukundo rwawe nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wambohoye ntabikwiriye wasanze nigaragura mu isayo y'ijaha umuramo w'incuti yawe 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 urukundo rwawe nirurobanura nukuri rugera ku mpera z'isi mpora nibaza nukuri cyo waciye natekereza nkabona nacyo nagiraga urukundo rwawe nirurobanura nukuri rugera ku mpera z'isi wasanze nigaragura mu isayo y'ijaha umuramo w'incuti yawe wasanze nigaragura mu isayo
ugashira bugufi nanjura rebye ngontange anzi nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wankunze ntabikwiriye ukura kure ugashira bugufi nanjura rebye ngontange anzi nishimwe ryanje nukuri ndashima nto uwo mwami wankunze ntabikwiriye basanze nigara Sayo idaha umuramo chuti yawe basanze nigaragura misayo idaha umuramo chuti yawe nagira ngo tuganire uyu munsi ni umunsi wa mbere bakomereye amatorero nyuma y'igihe kigera ku mezi ane urakoze ikintu twavuga bwa mbere no gushima imana yarinze isi irinda urwanda rwacu kandi hamwe no gutekereza ku ngamba no gushishoza bw'ubuyobozi bwacu bakabona ko igihe kigeze kandi bakabaraduhaye amabwiriza tugomba kugenderaho kugira ngo twirinde ubwacu muri uko kuramya no guhimbaza Imana turinde bagenzi bacu hatagira uwandura biduturutseho kandi bibe n'umusanzu wacu mu kurinda igihugu cyacu ni amashimwe rero ku Mana ni amashimwe ku buyobozi bw'igihugu cyacu ni amashimwe ku bakozi b'Imana bagiye bagira uruhare mu kugira ngo dusenge tujye inama kuba kugeza tugeze kuri uyu munsi hanyuma biragaragara ko umunsi wa mbere abantu basa nk'aho batitabiriye niko mubibona cyangwa niko mwari musanzwe muterana murakoze kubera ko abantu bakwiriye kwicara bahanye intera twagiye dusaba abantu mu buryo bw'iko itumanaho twari dufite tubabwira uko bakwiriye kwitabira atari benshi hanyuma kubera ko dufite amateraniro arenze rimwe abandi baraza mu yandi materaniro hanyuma ni iki mwasanze abakristo barahindutseho muri iyi minsi ibisenga byariyongereye muri bo byaragabanyutse uko mwababonye mu bitekerezo byabo n'uko musanzwe mubazi mwababonye mute ikigaragara ni uko bari bafite inzara n'inyota yo kuza guhimbaza Imana mu nzu yitiriwe izina ryayo no kurebana amaso ku maso na bagenzi babo kuko ubukristo ni ukuramya Imana kandi ubukristo ni ubuvandimwe ku buryo rero wabonaga ko bafite igishyika ariko nanone kubera kubasobanurira no kubigisha n'ingamba twari twashyizeho bari barabyumvise ko nubwo wagira urukundo n'urukumbuzi utemerewe kujya kuramukanya n'uwo mwegeranye mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'imyizerere wabonaga inyota kandi ukabona amashimwe y'uko abantu bongeye kuboneka mu nzu y'Imana hanyuma bigaragara ko iki cyorezo hari ibintu byinshi cyahinduye birimo no kuba abantu bararetse guterana ariko iyo urebye mu makuru atandukanye bajya kubona abantu banakora n'amateraniro ukabona bari gukora iki ni iki muri kubona ikoranabuhanga ryaba ryarabafashije muri iyi minsi ese hari ingamba zihari zo kuba mwakomeza kurikoresha ku buryo ryakomeza kubagira akamaro murakoze icyo ni ikintu rwose dukwiriye gushima Imana cyane kuko ibi bintu byabaye abantu bamaze kubona ikoranabuhanga ibikoresho by'ikoranabuhanga twarashishikarijwe kubyitaho
kuko yaba ari ugutumanaho twashoboye gutumanaho tukabwira abantu ibyo dukwiriye kubabwira kandi na bwa bumwe bw'abakristo bugakomeza kushoboka kuko bashobora kumenya mugenzi wabo ufite icyo akeneye bakamusengera cyangwa bakamugira inama ndetse hagira n'ibishoboka byo gufashanya tugafashanya ikoranabuhanga rero ryaradufashije ndetse kuri icyo warubajije tuzakomeza hari uburyo ijambo ry'Imana ryageraga ku bantu mu buryo bworoshye ibyo tuzabikomeza kandi nibyo dukora hano turifuza uburyo twabikomeza kugira ngo harabaza harabataza harababyeyi basigarana n'abana mu ngo bari munsi ya myaka kugira ngo turebe uburyo nabo bageraho bagerwaho n'inkuru nziza nize ngaruka byagize kuba mutarateranaga icya mbere ingaruka zo ntizabura kuko inzu yitirwa izina ry'Imana abantu bakwiriye kuyisengeramo gushengerera Imana aho ntabwo byadukundiye icya kabiri uko kwegerana n'abantu ntabwo byari byoroshye kwegerana kw'abavandimwe urumva ubusanzwe y'abantu ari abavandimwe barasurana baregerana icyo ngicyo nacyo ntabwo cyashobotse hanyuma ubundi abantu bakeneye inkuru nziza bakeneye kumva ubwami bw'Imana yaba ari ibibereka ibyo banyuzemo kera bakashima Imana yaba ari ibyo barimo kunyuramo ubu bagasobanukirwa ibyo ari byo yaba ndetse no mu gihe kiri imbere bagashobora gusobanurirwa ibyo ari byo nubwo rero hari ikoranabuhanga ariko hari abantu benshi batashoboraga kubona izo WhatsApp ko cyane cyane nizo zakoreshejwe izo za YouTube nizakoreshejwe hari abakristo benshi batashoboraga kubona ubwo buryo bwo kugerwaho n'inkuru nziza icyo rero twumva ari igihombo gikomeye kuko Imana ikeneye kubwira abantu inkuru nziza nicyo twahamagariwe kubwira abantu inkuru nziza icyo rero iyo kidakunze ntabwo aba ari ibintu byiza ikindi nubwo ubwo busabane n'ubuvandimwe bw'abantu b'Imana iki cyorezo kitemeraga ko abantu begerana bahura baganira bamarana imibabaro basabana nacyo ni ikintu rwose cyabaye igikomeye ikindi rero wenda ntitwavuga gusa mu byo mu rusengero ahubwo no mu majyambere mu majyambere ntabwo abantu bakoze uko bagombaga gukora ingendo zarahagaze abakozi bamwe baragabanyijwe mu mirimo ubucuruzi bwa benshi bwarapfuye abari bafite imyenda y'inguzanyo ntabwo byaboroheye mu by'ukuri habayeho ikibazo gikomeye kandi nyine badashoboye no kugera no ku rusengero ngo babone ababahumuriza ababagira inama ababafata mu mugongo ariko dufite n'ibyinshi iki kintu cyatwigishije bamwe barabitekerezaho ikintu cyo kuzigama abashoboye kuzigama byarabafashije twarabibonye ko iyo abantu baba barize kuzigama hari abantu bitari kugora cyane ikindi ni mu kinyarwanda baravuga ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera ibintu twajyaga tubona tunyuramo twajyaga tugira ngo ni ibisanzwe ariko tumaze kubona ko hari ibintu bimwe na bimwe tutemerewe twahise tubona agaciro k'ibyo ngibyo tutari tugishobora kubona numva ari icyo ngicyo byatubereye n'amasomo twizera ko nyuma y'iki cyorezo kuko turizera ko kizashira twizera ko nyuma y'iki cyorezo abantu bazaba barakuyemo amasomo menshi kandi ubuzima butazakomeza kuba uko bwari buri izina ry'Imana rihabwa icyubahiro murakoze cyane cyabashimiye murakoze namwe mbere wenda yuko tuganira kubera ko dukurikiwe n'abantu batandukanye mwabibwira n'itorero muyoboye kugira ngo nitwa Laurenti Mbanda nkaba umwepiskopi mukuru w'itorero Angilikane ry'u Rwanda kandi nkaba umwepiskopi wa diyoseze ya Gasabo iyo twita metropolitan hanyuma uyu ni umunsi wa mbere babakomoreye nyuma yuko hahagaritswe insengero mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza ya covid-19 mwabyakiriye mute ku munsi wa mbere twabyakiriye neza cyane twishimye kandi turashimira leta y'u Rwanda mu by'ukuri ko yadufashije mu buryo bwinshi
twarafashijwe mu kwirinda kandi dukomeje kwirinda kandi turakomeza no kurinda abandi ariko byabaye ishimwe rinini umunezero udasanzwe ubwo rero nawe wabyiboneye kandi ubu ngubu urabyibonera turashima Imana kuri ubu buntu bwo kugererwa neza no kongera gukorana mu nsengero zacu ni izi ngaruka byagize kuba mutaratenanaga muri iyi minsi yashize pastor Te kubwanje numva yuko nta ngaruka nyinshi byagize kuko insengero zarafunzwe ariko imitima y'abantu insengero zo mu mutima aho abantu bari ntibyabujije ko basenga ntibyabujije ko biga ijambo ry'Imana ntibyabujije ko basengera ibyifuzo by'abandi ko twagiye tugira uburyo bwinshi bw'ikoranabuhanga bwo kwiga ijambo ry'Imana bwo kwiyohereza ijambo ry'Imana ku bakristo bacu ngirango icyari kibuze ni ugukorana nk'uku nguku ikindi rimwe na rimwe abantu bibaza no kuvuga ngo amaturo ibiki ariko turashima Imana kuko n'amaturo twayarayabonaga kandi abantu baratangaga ikoranabuhanga ryaraje n'ubu barakomeza cyakoze twarakumburanye tugira umwanya wo guhurira hamwe no kuramya Imana hamwe kandi uwo mwanya twabonye turabishimira Imana Niki muri gusaba noneho abakristo muri rusange barakomeza kwitabira insengero mu rwego rwo kwirinda no kurinda abandi Icyo dusaba Kristo muri rusange ni ukwirinda. Icyo dusaba Kristo muri rusange ni ukwirinda. Icyo dusaba Kristo muri rusange ni ukurinda abandi, ni ukurinda abandi, ni ukwirinda kandi gukomera ku Mana no kuyegera no kwerekeza ibyiringiro byabo. Amateraniro kuri ubu ngubu aha ngaha ari kugenda gute muri guterana mute ku mutubwire gahunda yanyu uyu munsi. Uko nabibonye amateraniro yacu ari aragenda neza, gahunda yacu dufite service ebyiri. Dufite iyo ngubu dufite indi ya saa cyenda y'Icyongereza uyu munsi ntiyakoranye zakorana ku cyumweru gitaha harimo umwanya uhagije harimo intera ihagije kandi nabonye abakristo babyifashemo neza kandi imibare twayubahirije rwose nk'uko bishoboka wabyiboneye nawe no gufata amazina n'ibiki byose no gupima ndabona abakristo babyifashemo neza kandi natwe twabyifashemo neza nagira ngo ndetse tunikomere n'amashyi Hanyuma wenda nimutubwire nk'urusengero rwanyu ushobora kwakira abantu bangahe bicaye mu buryo bwateganyijwe na ministeri ngira ngo urabona yuko ubusanzwe mu rusengero rwacu twicaye mu buryo bwa bundi bwateganijwe n'abantu igihumbi bajyamo ndetse n'igihumbi na magana abiri ariko urabona yuko twiyemeje yuko tutagomba kurenga ijana na mirongo cyenda twagiye rero dushyiramo ku buryo dushobora kwicaza abantu ijana na mirongo cyenda kandi habayemo intambwe igaragara iboneka ubwo rero turabishimira Imana murakoze cyane murakoze namwe nagira ngo dutangire wibwira abakurikiye umuvuta ivone online nge ni twatanga Imana Dieu donné nkaba nsengera hano kibagabaga ku rusengero rwa Holy Trinity Cathedral hanyuma ni ku munsi wa mbere babafunguriye hashize igihe mudaterana mwabyakire mute umva ni umunezero ni ibyishimo urabona ukuntu tuba twaragiye buri muntu wese yagiye iwe mu rugo byari guma mu rugo nyine ariko kongeye kubona abantu baza mugahura mukicara mukumvira mu ijambo ry'Imana birashimishije cyane mbega kuri njye kandi nabonye n'abandi bose bagiye baza nabonye bafite umunezero muri bo umunezero ni mwinshi kuri twebwe rero hanyuma wabonaga byari bimeze bite ku munsi wa mbere ku munsi wa mbere byasaga nkaho bitoroshye byasaga nkaho bitoroshye kuko abantu bamenye amabwiriza barayababwiye ariko wabonye ko hari urubyiruko rwagendaga rufasha abantu kumenya ngo uracangaha uragenda ugira gutya bivuga ngo byari bikomeye kuko abantu ntago nubwo babibwiwe muri teori ariko pratique nyine bigaragara ko iba ari ikintu gikomeye ariko nubwo byari bikomeye rwose hano nabonye ibintu byagenze neza buri kintu cyose ku murongo wacyo ariko rwose byagenze neza pe byagenze neza ibyishimo byanyu bingana bite ibyishimo byacu ntago wamenye uko wabipima ariko ku mutima w'umuntu uhitone ibyishimo afite iyo akubonye kubona ni nkaho yakaba yari buze kuguhobera nubwo bidashoboka nyine kubera amabwiriza ari kugira ngo tutanduzanye iki cyorezo ariko nyine ubona ko ku muntu urabibona ko muva mutima ye harimo ikintu kigaragaza ko afite ibyishimo ni ibyishimo byinshi pe bifatika cyane murasabwa rero gukomeza kubahiriza aya mabwiriza no kwirinda no kurinda abandi muriteguye turabyiteguye cyane hari abo bahuguye bagomba kugenda buri rwego buri nzira aho duca urebye mu rusengero hari ahagiye hemerewe kwicara naho abatemerewe
kuvuga ngo amabwiriza yo nicyo kintu cy'ambere kuko erega natwe kuza gusenga uramutse uje gusenga ukagenda warwaye cyaba ari ikibazo niyo mpamvu tugomba natwe ugacu ku giti cyanjye kumenya ngo ndaza kubikora gute kugira ngo ntaza gukwirakwiza icyorezo cyangwa se bataza kukintera niba cyari gihari murakoze cyane mwakoze kuza kubana natwe muri uyu mwanya mwiza urumva niba twateranye bwa mbere byari byishimo byinshi mwari umunezero rwose Imana ihe umugisha murakoze cyane nitwa Ubwiza Enis Rukimbi Na ndimo nkubwo ndirimo wandika abantu bira bintu biri mu mabwiriza mwahawe Yego amabwiriza atubwira ko tugomba kwandika abantu amazina abo aho batuye aho baturutse inimero z'indangamuntu zabo ni nimero dushobora kubonaho za telefone zigendana Bishatse kuvuga iki bababwiye ko ari impamvu yo kwandika abantu Impamvu yo kwandika abantu ni ukugira ngo tumenye abantu baje hano bavuye hehe kugira ngo hageze n'uzaboneka ko yanduye tuze turebe aho yavuye cyangwa kugira ngo bibafashe neza kureba abantu begeranye n'ibantu ki kugira ngo bibafashe kugira ngo twirinde icyorezo cya coronavirus wabonye ku munsi wa mbere byari bimeze bite mwishimye byari bimeze bite tubwire muri rusange ukuru no munsi wa mbere ni umunsi w'ibyishimo tushima Imana ko twongeye kujya mu rusengero kwishima no kwishengerera byari ibyishimo ariko nanone tugomba gukomeza kubahiriza ingamba kugira ngo twirinde kandi turinde abagenzi bacu hanyuma muri iyi minsi wari umaze udasenga byari bimeze bite tuyishusho y'ukuntu byari bimeze mu rugo ishusho nabaha nuko nk'aha ngaha muri Holy Trinity Cathedral twari dufite groupe y'urusengero rwose ku buryo ntago bisaba yuko tutazaga hano twaranakomeza tugaterana amasaha ageze buri munsi tubifashijwemo n'abapastor bacu n'abayobozi bacu hanyuma ikoranabuhanga ryabamariye iki muri ibi bihe ikoranabuhanga ni ikintu cyiza kuko iyo tuza kuba tudafite ikoranabuhanga ntabwo twari kuba duterana nk'uko twabibabwiye n'ukuntu dutura nyine biri electrique ntabwo twari kubishobora rero ikoranabuhanga ni ikintu cyiza kandi cyadufashije muri no minsi ni muri iki gihe cy'icyorezo hanyuma amabwiriza aradusaba n'ubundi gukomeza kwirinda no kurinda abandi nkawe urimo wandika abantu baje kurusengero uri kubasaba iki nk'abantu bari buze kudukurikira bazaza gusenga ikintu cya mbere tubasaba ni ugukomeza kwirinda bakurikiza amategeko bumvira aho bababwira guhagarara intera bagakomeza kandi bakambara agapfukamunwa neza ntago bisaba yuko akambaye gusa ugomba kukazamura neza ku mazuru neza ukakambara neza nk'uko bikwiye ubundi bakanitwaza n'indangamuntu ku bantu bazifite kuko tugomba kubandika bagomba kumenya aho batuye neza hari abantu batazi imidugudu neza rero ugomba kubimenya bakamenya information neza kugira ngo tuba registering neza murakoze cyane Bueno.